kurikirana amakuru mu kinyarwanda kuri radiyo urumuri. Amakuru ava impande enye z'isi yose, amakuru acukumbuye, amakuru yuzuye ubusesenguzi, nta handi wayasanga uretse kuri radiyo urumuri. turabasuhuje mwese inshuti bakunzi ba radiyo urumuri, turabifuriza ibihe byiza aho muri hose, haba mu Rwanda no hirya no hino ku isi. Tubaha ikaze muri aya makuru kuri uyu wa gatanu tariki ya 9 Nyakanga umwaka wa 2021. Kuri uyu wa gatandatu ino mu Bufaransa, abanyarwanda bavuye hirya no hino bakereye gukora imyigaragambyo ni yo gutabariza abanyarwanda bari mu kangaratete. Deo Misago, umwe mu bagize komite yayiteguye. ODHR, ishyirahamwe riharanira uburenganzira bwa muntu mu Rwanda, ivuga ko riri gukora iperereza ku iburirwa irengero ry'umuhanzi w'indirimbo Joseph Harerimana. Hashize ibyumweru bisaga 3, ariko turayikurikirira hafi kuko ni kazi baziduhangayikishije cyane. Laurent Munyandirikirwa ni president wa ODHR. Uwunganira Aimable Karasira yatangaje ko uyu muhanzi ufunze yaravuye gusubizwa amafaranga ye yafatiriwe kubera ko badafite n'urwara rwo kwishima, kandi aya mafaranga yaraye yakamugobotse mu bitarimo muri iyi minsi. Amateka ya buri munyarwanda, ibibazo yahuye nabyo bikwiye kuvuga uko biri. Ibi ni ibishimangirwa n'umuyobozi wa Agran Claude Gatebuke, usobanura ko ariyo nzira izatuma abanyarwanda bumva neza ko basangiye gupfa no gukira, bityo bakubaka igihugu cyabo bafatanya urunana. Muri aya makuru turanumva ko hari abanyarwanda bagitekereza ko bishoboka ko igihugu cyabo cyasubizwa igice cyari gifite mbere y'ikatwa ry'imipaka mu mpera y'igisekuru cya 19. Ese kwishora muri iki cyifuzo cyangwa inzozi byakemura ikibazo cy'ubutaka cyangwa byakurura amakimbirane ya kirimbuzi? Turumva bamwe ko babibona. Mu kanya gato turarambura aya makuru. Kuri mikoro ndi Jean Claude Murindahabi, hano pari muri studio ya 4 ya radiyo urumuri. Na Royce Munga niwe wateguye gahunda z'ibiganiro by'uyu munsi, ni nawe dukesha kumvikana kw'amajwi no gusakaza amashusho. Dutangira aya makuru tubabwira ko mu Rwanda Minisiteri y'Ubuzima yatangaje ko virusi ya corona yo mu bwoko bwa Delta imaze kuhagera, bikaba binahuriranye n'uko inzego z'ubutegetsi zanavugaga ko iki cyorezo kimaze kwiyongera cyane muri iyi minsi. Mu gihe gisaga ibyumweru 5 bishize mu Rwanda hakaba habonetse abarwayi bashya 18,147, abagera ku 155 iki cyorezo kikaba cyarabahitanye. Mu rwego rwo guhatana nacyo mu ngamba harimo gukingira, bikaba biteganyijwe ko umwaka utaha 2022 uzajya gushira hakingiwe 60% by'abatuye mu Rwanda. Kuri uyu wa 4 ubutegetsi bw'u Rwanda bwatangaje igikorwa cyo kohereza ingabo n'abapolisi 1000 muri Mozambique ku busabe bw'iki gihugu. Si u Rwanda gusa kuko na SADC ubwayo iri muri iyi gahunda yo kujya kubungabunga amahoro, by'umwihariko mu ntara ya Cabo Delgado mu majyaruguru y'icyo gihugu cya Mozambique aharanga umutekano muke. Kuri uyu wa gatandatu ino mu Bufaransa, abanyarwanda bavuye hirya no hino bakereye gukora imyigaragambyo. Igamije iki? Igisubizo twagihawe n'umwe mu bagize komite yayiteguye, Deo Misago, twaganiriye imbere yo kwinjira hano muri studio. Iyi myigaragambyo turimo gutegura tuzakora ejo ku itariki ya 10, ni yo gutabariza abanyarwanda bari mu kangaratete. Abanyarwanda barimo buri munsi haba hari uwafunzwe, buri munsi haba hari uwabuze. Ubwo tukavuga tuti tugomba gutabariza abanyarwanda kugira ngo ibi bintu bihagarare. Murabona ko hari nk'umwe twatabarije, twari twashyize kuri afishaje yacu twerekana ko mu bantu tutabariza harimo uriya Diane yabuze kuva mu kwezi kwa 11, none ariko twari twamushyizeho, none tugiye tubona bamugaragaje ko akiriho.
tugize uravuga imana hari na Diane Ishimwe, uratekereza yuko kuba mwari mwamushyize kuri iriya fishi nabyo byaba biri mu byokeje igitutu kugira ngo bive mu rujijo? ndakeka rwose nkeka ko kuko mbere nta wari uzi agakuru ke, umuryango we ntabwo wari uzi agakuru ke, nta muntu n'umwe wari uzi agakuru ke. none kuba babonye twamushyizeho, bamugaragaje, bamushyize hanze, bamwerekanye, bamwereka ko ari muzima, ko ameze neza, nuko tugize imana n'abandi nabo bakajya basohoka kuriya bakaberekana, nabyo byadufasha. ariko ubwoba dufite ni uko bamwe baba barabishe, abandi baraborera muri prison. ubwo rero tukomeze, murabona umusaruro ubwo habonetse deja nk'uyu nguyu, umusaruro ngenda keka kuriya nawe utoroshye deja ari mwinshi. ubutumwa tutanga ni uko abanyarwanda bakeneye guhumeka, abanyarwanda bakeneye kubaho mu mahoro, abanyarwanda bakeneye kubaho buri wese akabyuka, akaryama akabyuka nta kibazo afite, atari bubone abasirikare baza kumukubita, atari bubone abantu baza kumufunga batazi icyo bazize, abantu bagashobora kuvuga, abantu bagashobora gukora poroje zabo nta umuntu bahagaze hejuru, igihugu kigahumeka, abantu bakabaho. abantu bagombye gusobanukirwa akamaro k'imyigaragambyo, abantu bagombye kwerekana ko ubuzima bw'abanyarwanda babukomeyeho, abantu bagombye guhaguruka aho bari hose mu gihugu cyose, kuko ubu ngubu isi yabaye ni village, nta hakiri kure. imyigaragambyo dukoreye i Paris hano ifite igera i Kigali bimeze nk'aho tuba twayikoreye i Kigali. ibyo abantu babimenye, kuvuga ngo turi kure ntiyakibaho, n'intuza na tekinoloji isigaye iriho, ibintu ahantu nta hantu kure hakibaho, twese aho turi, abari i Burayi, abari muri Amerika, abari ahantu dufite amahoro, ahantu dufite ibihugu biduha uburenganzira bwo kuvuga ibi turi ku mutima, abo bantu bagombye guhaguruka, twese tukahagurukira icyarimwe, tukababwira buriya butegetsi tuti muhagarike, turi muri iyi siyekire turimo, ntabwo abantu bagomba kuzajya buri gihe baryama, buri wese umwe yapfuye, undi yafunzwe, undi yavuze iki ngiki, uvuze ko kanaka ateye gutya ukabura ufunzwe, uvuze ko uyu muntu atakoze neza ukabura afunzwe. ibyo bigomba guhagarara, abantu bakabaho. ubwo nagira ngo ubwire n'abatwumva rwose ko twifuza ko abantu benshi cyane abari mu Bufaransa, abari mu bihugu bitwegereye nk'Ububiligi, nk'Ubusuwisi, abo bantu ni ukubabwira ko bagomba kuza bakaza kwifatanya natwe, tukavuga, tukerekana ibibera muri kiriya gihugu, tugashaka kuzageza igihe ibintu bihindukiye. Urakoze cyane, umugoroba mwiza. ODHR, Observatoire des droits de l'homme au Rwanda, ni ishyirahamwe rihamya uburenganzira bwa muntu mu Rwanda, rivuga ko riri gukora iperereza ku irengero ry'umuhanzi w'indirimbo Joseph Harerimana. hashize ibyumweru bisaga 3 uyu muhanzi ntawe umucigera, benshi bavuga ko bamubonamo impano idasanzwe y'ubu buhanzi, hari n'ababonaga avoma ku isoko imwe na Kizito Mihigo. Laurent Munyandirikirwa ni perezida wa ODHR. urakoze Jean Claude. turakurikira cyane ibintu bijyana no kuburirwa irengero, tubikoraho cyane, ariko na y'uwo muhungu rero turayikurikira, ariko turacyayikurikira, ntabwo dufite doni nyinshi, ariko turayikurikirira hafi, kuko ni ziba ziduhangayikishije cyane, kandi ntabwo nubwo ari twe gusa, zihangayikishije n'abanyarwanda benshi, n'imiryango iba yabuze ababo itazi aho yabashakira, idafite n'uburyo yababona vuba, kandi wenda hari n'inzego yamenyesheje ariko ntibone ibisubizo vuba. tubikurikira hafi rero. Ni ukuvuga ko ku ruhande rwanyu mugira uko muperereza, mubaririza kugira ngo mumenye mu by'ukuri uko byagenze. Hanyuma muri iyi minsi nk'uko mwanabigaragaje umwaka ushize, murabona no muri uyu mwaka hari ibibateye impungenge mu Rwanda ku bijyanye n'uburenganzira bwa muntu? biteye impungenge mu buryo
ndetse bukomeye kubera ko guverinoma y'u Rwanda muri examen periodique universelle yabereye ikorwa n'urwego rwa Nations Unies rushinzwe iby'uburenganzira bwa muntu. U Rwanda rwanze gushyira umukono ku masezerano mpuzamahanga arinda abantu kuburirwa irengero. Ntabwo rero ibyo biraduhangayikisha kubona igihugu cyangwa kubisinyira kandi abantu bagakomeza bakabura kandi ntibisobanuka. Hari ababura kugeza n'ubu bimara n'igihe n'imyaka abantu bataramenya amakuru na gato niba barapfuye niba bakiriho. Birahangayikisha rero cyane. Urumva rero kuva mu kwa mbere iyo examen periodique aho ibereye hamaze kubura n'abandi. Hari uwitwa Bahati yarabuze, hari uwitwa Murekatete Françoise wigeze kubura ariko yaraboneka amaze ibyumweru 3. Urumva rero n'undi umaze kubura, tukaba tumaze igihe tutabona amakuru ahagije ku buzima bwe. Biduteye impungenge kandi biteye n'impungenge nyine urumva umuryango we n'abantu n'inshuti ze zose. Laurent Munyandirikirwa wanatubwiye ko ODHR yishimiye ko kuri uyu wa gatanu umwari Diane Ishimwe yagaragaye nyuma y'amezi asaga 9 hari urujijo kuva mu kwezi k'Ugushyingo umwaka ushize, aho yari amaze gutanga ikiganiro ku Isimbi TV asobanura ko Sumubyara yishwe batahutse bava Kongo, anasaba niba hari umuryango we baba bakiriho. Iyo video yaje gusibwa ikitaraganya ndetse telefoni yari yatanze ngo ahabwe amakuru ku byo yabazaga ivanwaho. Ibi byateje urujijo rukomeye ku buryo hari n'abaketse ko yaba yararigitishijwe cyangwa agahohoterwa. ODHR nayo yakurikiye ibyo yatangaje uyu munsi, nubwo ibishimira asanga hari ibirenzwe ingohe n'ibyo ifata nko kubindikiranya. Ni inkuru twakiye neza kubera ko yabonetse kandi yari amaze igihe kuko yarabuze. Twari twarabyibajijeho dushakisha amakuru uburyo twamenya aho aherereye. Byari ntayo twabonaga, twaheragamo mu cyeragati ntitubona amakuru, ariko kandi biteye n'impungenge kubera umuntu amara kunyuza amakuru kuri YouTube, yarangiza YouTube ikavaho. Kandi icyo asaba giteye n'impungenge mu byo tuzi mu Rwanda bijyana na jenoside cyangwa se ubundi bwicanyi bwayikurikiye cyangwa bwajyanye nayo. Urumva biteye impungenge aho umuntu asaba kubona be yarangiza akakuraho na telefone byose akabura. Byari biteye impungenge. Twishimiye rero kubona umuntu yabonetse, nta kibazo biteye. Ni inkuru nziza kubona yiba bose bajyaga baboneka nibura bakavuga ko babonetse, abantu bakava mu rujijo, bakareka guhora mu rujijo no mu gihirahiro bashakisha umuntu wenda uriho kandi ari ahantu. Ariko hariya rero nabwo ni byiza, ariko uburyo yabivugagamo wabonaga atisanzuye cyane. Ariko ni byiza ko ariho gusa, nicyo navuga gusa. Urakoze Laurent Munyandirikirwa, uri perezida wa ODHR. Tukiri ku nkuru ya Diane Ishimwe, abo mu Rwanda barabivuga iki. Silver Mwizerwa asobanura ko bitumvikana ukuntu hari hashize igihe kingana kuriya hatavanwaho urujijo, ndetse akaba asanga ibyatangajwe uyu munsi ubwo yagaragaraga harimo ibitumvikana. Diane Ishimwe rero karibu. Imana ishimwe, twagushimira Imana cyane ko twongeye kukubona mu Rwanda. Nubwo waje n'amagambo nakwita ko ari amagambo akakaye, ariko nk'umunyapolitiki ureba kure, ureba igihugu, nkabona ko ari n'amagambo ashobora kuba ari mu ubwoba. Hari abibaza bati ubwoba iki? Ndabizi inkotanyi nizigera n'ubu zigeze kuba akantu za zindi 40 ziba zicaye ngo ziri gupointa ko tuvuga, ubu zitangiye kugenda zipointa ziti tubonye icyo tugiye kwirukanyira kuri Mwizerwa. Ubwoba Diane Ishimwe muboneraho bwa mbere, yaje avuga ati ni njyewe wasabye ko video nari nakoze kuri YouTube channel ntibuka, ati ni njyewe wasabye ko iyo video isibwa. Niko yavuze.
muraza kubikurikira aho yabivugiye, ni ibintu byakwirakwiye. Ariko biba nyuma abanyarwanda benshi bagiye bavuga bati Diane Shimwe yaburiwe irengero, abandi bati Diane Shimwe arahari, abandi bati yaburiwe irengero, abandi bati Shimwe arahari. Ariko ubu ni amahirwe kubera ko abonetse, ubwo arahari. Burya rega n'uwaburiwe irengero utarapfuye haba hari, ahubwo ikibazo ni uko tutaba tuzi aho ari ariko tuba tubona abamufite. Ni bya bindi rero, ariko sinabigeranya no mugani ngo ntawe uyoberwa umwibye ahubwo yoberwa aho amuhishe. Umuhishe nyine niwo tuba tubona, buriya aba afite aho yamukipinze somewhere, yamushyize. Diane Shimwe rero kuza avuga ati video ninjye wayisibye, none se reka mbabaze, n'umwana yaraje uriya mwari akaza avuga ati ndarangisha papa wanjye, akabisubiramo atirukwa ya Pierre Celestin yabuze mu buryo bumeze gutya na gutya, akaza abitangaza abibwira abantu ati waba muzi, waba azi gutya, ibyo bintu yari yakoze byari bibi. Tuvugisha ukuri, kuri we byari bibi. Niba warabuze umuryango ufite ingingimira cyangwa ukeka, hari abantu benshi batangaza ko baburanye n'imiryango yabo, babuze ababyeyi babo, bakaza bakabivuga, za seyiseri zikabashaka za hehe. Noneho agasaba yuko ibyo bintu bisibwa, kwaba kwibeshya, yaribeshye cyangwa yarabeshye, akaba yaje ahubwo avuga ati naribeshye, ba bantu narababonye, abantu natangazaga narabeshye, narababonye, ntago byari byo, ibiki n'ibiki. Icyo kintu iyo kiza kuba nanone cyane n'abo yanavugaga bamutwaye, byari ibintu byari kuvamo icyaha ku buryo yaba yabifungirwa kubera kubeshya, agakurikiranwa kubera ko yaba yarabeshya aramutse avuze gutyo ko bitarabaye. Ariko icyaje no kuvuga ati ninjye kubera iki yasabye ko video isibwa. Gusaba ko video isibwa rero hari impamvu nyinshi zishobora gusaba ko isibwa, bitewe wenda nabo yavuze n'uburyo ibyo bintu byakozwe, kandi wenda badashaka yuko icyo kintu cyavugwa mu ubwo buryo. Ikindi cya kabiri mbona ni icyo avuga ngo yari yaragiye muri business ze, ko yari yaragiye muri business ze, business zituma mu Rwanda ukuraho telefoni, byonyine gukuraho telefoni, gusa iyo video none nagire n'itangazamakuru. Burya niyo mpamvu niba tugiye kujya tunenga abanyamakuru ba hano, kwicara umunsi umwe 2 3 umwaka ugashira umuntu abanyagihugu bari kumwibazaho, biriya bintu byari ibintu bikomeye. Ko umuntu yaje akavuga ibintu bikomeye kuriya, video igasibwa kuri YouTube channel, itangazamakuru rikayisiba aho ryayikoreye, byarangiza noneho nyuma umuntu akabura burundu, kandi yaranatanze n'umurongo wa telefoni. Ntago wagenda ngo ucire imanza abavuze ko yaburiwe irengero, nubwo ko bitewe no kubuntu na disponibility n'umurongo yanatanze, no kuba umwaka washira koko, niba ari uburangare bw'abanyamakuru, niba ari ukutita ku bintu, ariko kira cyari ikintu gikomeye cyagombaga gutuma uriya Diane Shimwe yongera kugaragara mu ruhame, akavuga akurikije umurongo yatanze. Uwashaka kumva ibisobanuro birambuye bya Silver Mwizerwa yanyarukira kuri chaîne ye yitwa Ukuri Ganza. Uwunganira Aimable Karasira yatangaje ko uyu muhanzi ufunze kuva ku itariki ya 31 Gicurasi ko akwiye gusubizwa amafaranga ye yafatiriwe, kubera ko muri iki gihe badafite n'urwara rwo kwishima, kandi ayo mafaranga yaraye harimo nayo yakoreye akaba yakamugobotse mu biharimo muri iyi minsi. Ikibazo gihari nuko amafaranga yose yayafatiriye akaba adashobora kugura icyo kurya, adashobora kugura amata. Icyo ni cyo gikomeye cyane mu gihari, ariko ejo tuzasaba yuko bagira amafaranga barikora, kuko amenshi muri yo ni amafaranga yakoreye mu mishahara y'Irika, i Butare, Christian University of Rwanda, y'abatanga bamwishyuye ava mu bukode. Amenshi muri ayo mafaranga aragaragara aho rwose yaturutse, ntabwo yavuye hanze ngo yavuye muri diaspora. Amenshi yakoreye mu mishahara itandukanye mu gihugu, bagomba kurekura agashobora kugura ibyo kurya
agahimba n'abavoka. Akurikiranyweho ibyaha nka 5 ngira ngo bijyanye no 3 n'ibijyanye ngo no gupfobya jenoside, kuyiha ishingiro no kuyihakana. Hanyuma ikindi ngo ni amacakubiri, ibyo byose ari ibintu bishingiye ku magambo ngo amagambo yavuze. Hanyuma ikindi rero ngo ni amafaranga ngo afite ngo amafaranga abantu bagiye bamwoherereza ava hanze, ngo ayo mafaranga ngo ntagasobanura inkomoko yayo, ariko urumva inkomoko iragaragara kuko abayohereje n'amafaranga n'amanimero y'amatelefone yayohereje biragaragara. Andi ni aya YouTube yamuhembye. YouTube uriya iriho abantu bakurikira ibintu byawe, namwe mwese muba ku mateleviziyo kuri YouTube ngira ngo namwe YouTube irabahemba. Ni nkuko rero nawe baza bakagufata bakavuga ko amafaranga ya YouTube iguhemba ko ari amafaranga ngo inkomoko itazwi. Tubibutse ko urubanza rwa Aimable Karasira ruzasubukurwa ku itariki ya 23 z'uku kwezi, akaba yaranasabye ko yazaburanira mu ruhame. Amateka ya buri munyarwanda n'ibibazo yahuye nabyo bikwiye kuvuga uko biri. Ibi birashimangirwa n'umuyobozi wa rimwe mu mashyirahamwe aharanira uburenganzira bwa muntu mu karere k'ibiyaga bigari AGRAN, akaba ari Claude Gatebuke, usobanura ko iyo ari imwe mu nzira zatuma abanyarwanda bumva neza ko basangiye gupfa no gukira, bityo bakubaka igihugu cyabo bafatanya urunana. Ibyo yabidusobanuriye ubwo twamubazaga kuri gahunda banateguye kuri uyu wa gatandatu tariki ya 10 Nyakanga. Gahunda y'ejo ni ikiganiro tuzakora muri porogaramu dukora y'icyongereza yitwa amateka yacu, inzira twanyuzemo, uko twarokotse n'imbaraga dukomeje kwerekana, dukomeje kubana nazo. Bikaba ari ibiganiro dukora mu cyongereza kuri chaîne yitwa HMG. Ni chaîne ifite na televiziyo inyura mu bihugu byinshi bitandukanye ku isi. Noneho iyo gahunda rero nubwo wenda ari ubwa mbere abantu barimo kumva tuyivugaho mu Kinyarwanda, ni gahunda imaze igihe. Twatangiye hashize amezi menshi, ndumva ari umwaka ushize twatangiye kuvuga amahistoire yacu mu ndimi z'amahanga, kugira ngo amahanga yose abimenye, asobanukirwe ibyo abanyarwanda baciyemo, duce ikinyoma, kuko buri revolution yose ku isi yose, revolution zagiye zigira success, ni revolution zagiye zimenyekana ku isi yose ikamenya kuri. Iyo revolution y'ukuri rero ni ukwerekana histoire zacu, ayo mateka yacu, kuyavuga tutari iminwa, nta ruhushya tubisabiye, nta n'imbabazi tubisabiye, kandi tukabigeza ku isi yose. Ikinyoma inkotanyi zashyize mu banyarwanda, ikinyoma inkotanyi zashyize ku isi yose kigacika, tukagikubitira ahakuye. Histoire rero y'ejo tuzaba dufite umutumirwa witwa Mukunzi Rubenzi. Nibaza ko abantu benshi bamuzi, bakurikira radiyo Urumuri. No mu Rwanda baramuzi cyane kubera ko yabaye umunyamakuru igihe kinini. Na n'ubu aracyari umunyamakuru. Yego, n'umunyamagare ukomeye cyane. Donc abanyarwanda baramuzi, bavuga histoire ye, ukuntu yarokotse ari intambara, ari na jenoside, n'ibyo yarokotse nyuma yaho, ukuntu bari bagiye kumutwara kumugira umwana w'umusirikare nabyo akabirokoka, na nyuma yaho ukuntu yatotejwe, ariko noneho n'ukuntu akomeje gukoresha imbaraga kugira ngo arwanye akarengane, kugira ngo ashyire ukuri ahagaragara, akoresheje uburyo bwinshi bw'ubuhanga, ubunyamakuru, tekinoloji no gusetsa. None Claude Gatebuke, kuganira ku byo abantu banyuzemo, amateka ya buri wese, kubiganiraho ntabyo abantu borosaho cyangwa batinya kuvuga, muri make wabwira abantu yuko byafashaho iki mu kubaka igihugu cy'u Rwanda kiza kurushaho? Icya mbere bifasha ababirokotse, kubera ko n'ibikomere tugenda ni ibintu byatubayeho, ariko leta y'u Rwanda, leta y'inkotanyi ikaba yarabigize itegeko ko utavuze histoire uko bayishushanyije ugomba guceceka. Ubwo rero twebwe twafashe umwanya, twarawihaye tuwuha n'abandi, kugira ngo noneho bashobore gukira ibyo bikomere, kuko burya iyo uvuze histoire yawe ibabaje, cyane cyane iyo bakuvuze
kuza kwivuga ni nko kuruka ufite ikintu urwaye mu nda ukakiruka kikakuvamo donc urakira. Icya kabiri bituma n'abantu batari bazi ukuri batari bazi ibyo bintu bavuga bati bino bintu ni ibintu ntarinzi ariko binyeretse ukuri. Bashobora kuguha urugero, hari nk'abantu urabona ko mu Rwanda kubera kuvangura cyane iyo bavuze ngo umucikacumu bumva umututsi, ariko ibyo ni ukubeshya. Abanyarwanda benshi b'amoko yose ni abacikacumu barokotse jenoside cyangwa se intambara, ku buryo hari abantu bari bazi ko ari bo bacikacumu bonyine, ubu ngubu batubwira bati yewe nari nzi ko hari abatutsi bababaye gusa, wenda ko bari n'abana cyane icyo gihe, akavuga ati none ubu ngubu nabonye ibindi. U Rwanda rero rwubakiye ku kuri, u Rwanda rwubakiye ku butabera, nirwo Rwanda ruzaba ari u Rwanda rw'amahoro nyamahoro. Aho niko kamaro bifite kuvuga amateka yacu tutayaciye ku ruhande kandi tutariye iminwa, ko abanyarwanda bose n'isi yose ikamenya ayo mateka uko ameze, akamenya n'impamvu dushaka impinduka, impamvu dushaka revolisiyo, impamvu ibintu bigomba guhinduka. Kuko ikintu cyo kuvangura amoko, kuvangura abazima, kuvangura abapfuye, kuvangura abashyingurwa, kuvangura amagufa, kuvangura abibuka, kuvangura abibukwa, kuvangura ababa mu gihugu, kuvangura abatakibamo, ibyo byose ni ibintu bigomba gucika. Umuntu akarazira impamvu ibintu byamubayeho, ashobora kubivuga byose, akabivuga uko kuri kose, akabishyira ahagaragara kandi akabaho adafunzwe atabizi. Claude Gatebuke, wowe ufite icyizere kingana iki ku bwiyunge nyakuri bw'abanyarwanda bushoboka mu gihe kitari kinini? Mu gihe kitari kinini byo ntabwo sinzi niba bizaba mu gihe kitari kinini, ariko mfite icyizere cyinshi. Icyizere cyinshi ahantu gikura ni uko iyo urebye ibintu byabaye mu mwaka w'ibihumbi 2019, igihe Karasira yasohokaga agatangira gukubitira ikinyoma ahakubuye, u Rwanda rwahise ruhinduka. Noneho urebe ubu ngubu Idamange asohotse akavuga ukuri, akagushyira ahagaragara atarya iminwa, abanyarwanda bahise bamwibonamo kuvangana. Ni ikikwereka ko abanyarwanda banyotewe n'ukuri. Ubwo rero ikigomba kwihutishwa ni ugushyira ukuri imbere, gushyira ubutabera imbere kugira ngo ubwo bwiyunge bushoboke. Ubwo bwiyunge rero njye mfite icyizere cyinshi ko buzashoboka, kuko bigenda bigaragara iyo urebeye ku mbuga nkoranyambaga, iyo urebeye kuri abo ba Idamange, iyo urebeye no ku bandi bantu bemera gushyira ukuri imbere, ko abanyarwanda babibonamo cyane. Donc n'abanyarwanda bari kugenda birekura, barimo kugenda bamenya, buri wese amenya akababaro k'undi. Abatari guproteja sisiteme yica barabyemera kandi bakabivuga ku mugaragaro iyo bari ahantu bafite umutekano. Ni ikikwereka ko rero ubumwe n'ubwiyunge buzaza, n'ubu bwose bushobora gutinda, ariko bitinde bitebuke. Uko abanyarwanda bagenda bashyira ukuri hanze, uko abanyarwanda bagenda bamenya ukuri kwa buri wese, uko ukuri kose nyako kujya ahagaragara, niko tugenda twegera ubumwe n'ubwiyunge. Urakoze cyane Claude Gatebuke, nawe uri imwe mu mpirimbanyi z'uburenganzira bwa muntu, akaba ari nawe ukuriye umwe mu miryango iharanira uburenganzira bwa muntu mu karere k'ibiyaga bigari, Agrani. Wakoze cyane, twaganiraga uri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Weekend nziza Claude Gatebuke. Namwe weekend nziza muri Ndahabi. Urakoze cyane. Hari abanyarwanda bagitekereza ko bigishoboka ko igihugu cyabo cyasubizwa igice cyari gifite mbere y'ikatwa ry'imipaka y'ibihugu byo muri Afurika mu mpera z'igisekuru cya 19, ni ukuvuga ahagana mu mwaka w'1884, mu mwaka w'1885, muri ya nama yabereye i Berlin mu gihugu cy'Ubudage. Ese kwishora mu bikorwa no mu byifuzo cyangwa inzozi nk'izo byakemura ikibazo cy'ubutaka cyangwa byakurura amakimbirane ya kirimbuzi? Norbert Muhire yabikozeho ibiganiro n'inyandiko ndende muri iyi minsi. Muri ibaruwa yagenewe abanyarwanda nagaragaje nanone igihugu gishya abanyarwanda bategerejwe kuzinjiramo, uko kizaba giteye, aho kizaba kigizwe n'intara enye. Hanyuma nyuma y'iyi baruwa yagenewe abanyarwanda nanageneye ibaruwa abaturanyi b'abarundi, nabo mfata nk'abavandimwe bacu.
nayibageneye kubera yuko nasanze tubayeho mu buryo butandukanye n'ibihugu bibiri, nyamara inkomoko yacu nasanze ari imwe, bityo ko atari igihe cyo kugira ngo buri wese abukwe, ahubwo ko ari igihe cyo kugira ngo twunge ubumwe, tubane nk'igihugu kimwe. Kandi noneho abarundi bari barataye igihugu cyabo cy'u Rwanda bumve ko bahawe uburenganzira bwo kugaruka muri gakondo yabo. Nabo abarundi nabageneye kopi ya gahunda y'igihugu gishya twifuza kuzabanamo n'abaturanyi bacu b'abarundi. Hanyuma indi baruwa ya gatatu nayigeneye abaturanyi bacu nabo b'Abagande ndetse n'ubutegetsi bwabo. Muri ibaruwa y'Ubugande ikintu nagaragaje ko hari igice cyahoze ari icy'u Rwanda, noneho icyo gice kikaba cyaratwawe n'Abongereza bakagifata bakacyomeka ku Bugande, kandi nta Mugande ubigizemo uruhare. Bityo icyo kintu cyakozwe n'abanyamahanga kugeza amagingo yakaba hashize imyaka irenga 100, harimo amakimbirane hagati y'impande zombi, ndetse ku ruhande rw'Abagande no ku ruhande rw'Abanyarwanda ari twe dukomeje kubihomberamo, kandi ababikoze bikomeje kubaha inyungu. Ibaruwa yindi ya 4 ni ibaruwa nageneye Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, nacyo ni igihugu cy'abaturanyi. Iki gihugu nacyo umuntu yavuga ko amateka yacyo nacyo ntabwo ari abanyekongo nyirizina bafashe ubutaka bw'u Rwanda, ahubwo ni Ububirigi, abakoloni b'Ababirigi batwaye igice cy'u Rwanda bakacyomeka kuri Kongo bari bafite mu biganza. Bwana Robert, urashaka kumbwira ko Ubugande buzicara bukavuga ngo dufashe igice, reka tuvuge wenda tubishyire mu mibare kuko ni igice kinini gishobora kuba cyagera no kuri 30% by'igihugu cyose cy'Ubugande. Ugashaka kumbwira ko Ubugande buzicara bukavuga ngo dufashe 30% by'ubutaka bwacu, none reka tubuhe u Rwanda. Niyo mpamvu turi gushaka gutandukanya inzozi, ibintu bidashoboka kubivuga. Nta muntu utabivuga ibyo ngibyo, ariko ubwenge bwawe buraguhereza ko Bugande bushobora kwicara bugafata 30% by'ubutaka bwabo bakabuha u Rwanda mu mahoro. Ndakubwiza urabitekereza mu by'ukuri ukumva ari ibintu bishoboka, uri kwiganirira, uri gusenga. Ndimo ndakubaza gutyo rwose mu buryo bwumva. Ndakubwiza ukuri ibi bintu birashoboka cyane, kandi hari ahandi se byaba byarabaye ku buryo bwaba bugiye kuba ubwa kabiri, ku buryo hari igihugu cyicaye kigafata ubutaka. Ndimo ndakubwira ko intambara ihuje ibihugu imyaka n'imyaka bipfa ubutaka, ari abantu noneho n'amoko amwe, Abahinde n'Abanyapakistani bamaze imyaka barwanira intara ya Kashmir, Abahinde n'Abashinwa bamaze igihe barwana. None urimo urambwira ko iki gihe turimo muri 2021 cyangwa bizaba wenda na 30, ko igihugu kizicara kigafata 1/3 cy'ubutaka bwacyo kikagiha akadomo u Rwanda. Dushimiye bariya batumirwa bacu bombi, Norbert Muhire na Kagwigwi Ndamukunda Nsaba. Ikiganiro kirambuye twagiranye nabo tuzakibagezaho muri iyi minsi. Dushimire n'abagize uruhare mu itegurwa by'aya makuru bose. Ni nangaha tusoreje uyu munsi. Mwakoze abayakurikiye. Ngeni Jean Claude Murindabi, Diane Paris muri studio ya 4 ya Radio Urumuri, naho gahunda z'uyu munsi zose zateguwe na Aloise Simpunga muri studio ya mbere ya Radio Urumuri mu Bubiligi. Ni nawe dukesha kumvikana kw'amajwi no gusakaza amashusho. Wakoze Aloise no gusohoza neza iyo mirimo yose. Nshuti bakunzi ba Radio Urumuri, mwese weekend.